Muraho neza, ndabasuhuje mwebwe mwese mudahwema kubana natwe gatanu kuri gatanu, wowe udukurikirana uherereye mu Rwanda, uherereye Amerika, Canada, ahandi hose hagiye hatandukanye, Australia ndetse no mu bindi bihugu byose bidukikije, ni ukuri ndabashimiye cyane yuko igihe cyose muba muhari ku bwacu. Ndakwibutsa gukora subscribe niba utarayikora, kandi nawe wayikoze ndagushimiye cyane, Imana iguhe umugisha. Wibuke gukanda ku nzogera kugira ngo igihe cyose dushyizeho videwo nshyashya ujye uhita ubona notification, hanyuma videwo uyirebe mu ba mbere. Duherukana mu gice cyacu cya gatatu cy'inkuru yitwa Namuteye intimba nanjye ntera intimba. Mu gice cya gatatu duherukana umukobwa wacu Star ubwo yari afashe ikirahure agiye kunywa inzoga. Ese uratekereza umunsi wa mbere Star anyweye inzoga byaramugendekeye gute? Ngwino ubane nanjye mu gice cya kane cy'inkuru yacu yitwa Namuteye intimba nanjye ntera intimba. Natangiye kubona ibintu byose ari byiza, nareba abantu nkabona ni imbuto Imana yishyiriye ku isi. Byatumye ntangira kwiyumvamo cyane icyo kigare, ntangira no kubizera numva ko ari bo nakagombye kugendana nabo. Nibaza impamvu atari bo nagize nyambere mu buzima bwanjye, atari bo nagize inshuti z'akadasohoka. Mbona rwose natinze kubizera, mbona natinze kubagira abajyanama banjye. Natwawe n'iyo si, ntangira kwibagirwa n'aho naturutse ndetse n'ubuzima nari mbayemo, nkomeza kubwibagirwa byoroshye. Umubyeyi wanjye umwe rukumbi nari mfite ari we mama wanjye, we wankundaga kurusha byose biri kuri uyu mubumbe. Mama wanjye we wari unyitezeho byinshi, yumvaga ari njye uzaba umunezero we, ari njye byishimo bye, buri kimwe cyose cyiza azakigeraho biturutse kuri njyewe. Mama yabonaga ndusha byose kuri uyu mubumbe, numvaga nanjye mama ari we butunzi mfite bwonyine, kandi ko nzakora ibishoboka byose ngo muremere umunezero. Ariko inzira nahisemo yankoreshaga imbusane y'ibyo natekerezaga byose. Inzira nanyuzemo rwose yari ihabanye n'intumbero nari mfite ahambere hanjye. Twajyaga duhura n'abagabo benshi batandukanye, tukanywa inzoga, tukinezeza mu buryo bwose bushoboka, ubundi tugasubira mu kigo. Kwiga byo rwose simbabeshye nari narabyibagiwe, kuko rwose nageraga no mu ishuri bankumbuye. Nakomeje gutwarwa n'ubwo buzima neza nkumva ntabuvamo. Uwageragezaga gushaka kumbwira ko nahisemo nabi, uwo rwose yahitaga aba umwanzi wanjye. Igihe cy'ikiruhuko iyo cyageraga, mama yarategerezaga umukobwa we agaheba, agakomeza kumpamagara cyane, ngeze aho numva birandambiye, mpindura umurongo nakoreshaga. Umurongo nakoreshaga mpamagara cyangwa mpamagarwa narawuhinduye, numvaga rwose ntagishaka kubona mama ampamagara, numvaga nta magambo mfite namusubiza, numvaga rwose ntashaka kuvugana nabi nawe, kuko numvaga nindamuka mwitabye rwose ntari bumubwire neza, cyane yuko ntari nkiri wa wundi yari azi. Sinari nkiri umukobwa we umwe yishimiraga, sinari nkiri wa wundi yabonaga ko nzamubera uw'umunezero, nzamubera uw'ibyishimo, nari narabaye undi wundi kubera inzira nahisemo. Numvishe bindambiye, mpindura umurongo nakoreshaga. Ubwo mama ntiyongeye kunyumva no kumbona ukundi, gusa nzi neza ko atigeze ahagarika kuntekerezaho. Rwose nzi neza yuko mama atigeze arekera no kunkumbura n'umunsi n'umwe. Numvaga ariko ntacyo bimbwiye habe na gato. Rwose numvaga ntacyo bintwaye. Rimwe nkirema agatima, nkavuga nti: "Se ubundi?" Nkabyihorera, nkatsurisha umutima. Nariturizaga cyane ko nari narabonye indi si nziza izira kwibaza: ese ejo nzarya iki, ejo nzambara iki, cyangwa amashuri nzayishyurirwa nande? Cyane ko amashuri yari atakiri mu by'ibanze nari nkeneye. Rwose singiye kubabeshya, ubuzima nari ndimo numvaga rwose kwiga atari ibyo nari nkeneye mu buzima bwanjye. Numvaga atari cyo cya mbere kindaje inshinga. Nyuma y'ibyo noneho naje gutyara kurusha abanzanye mu gakino. Ba Belinda narabarushije bose, mbarusha kuba incakura, mbarusha kuba umuntu uri aho ngaho w'akagegera. N'iyo nabonaga ba Belinda cyangwa se bagenzi bacu batangiye gucika intege, nazanaga udushya, nkazana utundi tuntu twiza dutandukanye, bikabatungura cyane, bakibaza niba ari njye star cyangwa ari undi. Nkikomeje guhugira muri ibyo, rero naje guhura n'umugabo w'agatangaza w'umukire, cyane ko nanone yari akuze kurenza ba bandi bose najyaga mpura nabo. Mu kanya nk'ako guhumbya, bitamusabye byinshi, bitamutwaye n'igihe kirekire ndetse n'imbaraga nyinshi, yaje kumpindurira ubuzima. Uwo mugabo nahuye nawe yampinduriye ubuzima mu gihe gito cyane. Ni aha igice cyacu cya kane kirangiriye cy'inkuru yitwa Namuteye intimba nanjye intera intimba. Ehe, uyu mugabo uje mu buzima bwa Star ni nde? Ese uyu mugabo ni muntu ki? Aho bizamugwa amahoro? Ndumva njye ngize ubwoba. Ntuzacikwe n'igice cyacu cya gatanu cy'inkuru yacu yitwa Namuteye intimba nanjye intera intimba. Ndagira ngo usabe, nunyurwa n'iyi videwo ntugende utanditse comment utugira inama y'ibyo twakongera cyangwa se y'ibyo twakuramo. Murakoze cyane, turabakunda kuko igihe cyose muba muhari ku bwacu.